Bamwe mu bakunzi bacu b'inkwakuzi basomye kuyo twabengeye bakayicurura, ubwo ndavuga inkuru yacu y'igice cya mbere y'umukanishi. Cyo nimwongere mwegure imiheha yanyu ruvuna abataka, maze mugaruke mushingemo mukurure muzunguze amatama yombi, maze mwumve ibintu twabakoreye di. Uyu munsi bwo ni ikivuge mba mbaroga. Inkuru y'urukundo igice cya kabiri. Umusore ati: "Muganga, mbabaro ntega amatwi ngusobanurire. Buriya impamvu yanteye kumwita umugore wanjye ni uko numvaga nta yindi mpamvu nabona yatuma mumwitaho byuzuye, naho nta kindi nari ngamije rwose, unyizere." Muganga ati: "Ariko uri n'umukinnyi mwiza koko. Hanyuma si ibyo kwicisha inzara n'amarira ya buri kanya byo byagenze bitera?" Undi ati: "Mu by'ukuri nibwo bwa mbere nari mbonye impanuka n'amaso yanjye. Byongeye umuntu ubabaye bikomeye kandi ukeneye ubufasha nibwo nari mubonye bwa mbere. Ni nabwo kandi bwa mbere nari nkoze mu maraso menshi cyane bingana kuriya. Ayo mashusho yombi rero muganga niyo yanteye kwitwara uko nakwitwayeho rwose, nsabye imbabazi mfukamye." Aramanuka ngo apfukame. Undi ati: "Oya se kandi wipfukama nta mpamvu. Yewe ni umutima wigirira disi, umbabarire nagukinnye ku mubyimba." Muganga yungamo ati: "None se Claude, wanyemerera nkagira icyo nkubaza?" Undi ati: "Ni iki nakwanga kumbaza koko muga n'ukuntu wambaye hafi?" Muganga ati: "Ukora iki bisanzwe?" Undi ati: "Nari umukanishi." Muganga ati: "Ko ejo wanshitse wari ugiye he?" Muganga abona umusore kwihangana biranze, amarira arashotse. Muganga ati: "Humura, ihangane wirira mbwira." Umusore ati: "Muga, buryo bw'impanuka y'uriya mukobwa yabaga, nageze mu modoka ngo ntabare nsanga niwe usigaye ahumeka, abandi batatu b'abakobwa bitabye Imana. Nari mfite ikiraka cyo gukanika moto y'umumotari, gusa nasaga n'uwayirangije. Ubwo nahise nterura uwari ugihumeka ari uriya mukobwa, nza niruka. Ntabwo nari muzi, n'ubwa mbere nari mubonye. Nkigera aha rero menye ariko kuko nari na muzima." Muganga ati: "Oya wikwiga, yakomeza umbwire." "Ubwo nkigera aho umutima wanjye n'ubwenge bwanjye bwose nahise mbishyira kuri uriya mukobwa, ku buryo nta kindi cyanzaga mu ntekerezo uretse kurota yakangutse nkamwumva avuga. Ubwo rero hashize iminsi 3 ubwo mwampaga fagitire yo kwishyura ubuvuzi, nkigera hanze y'ibitaro nibuka ko byose nari mfite nta na kimwe nibutse gushyira mu nzu. Yewe na ya moto nakubwiye nayisize aho ngaho nza niruka. Ubwo rero nagiye niruka cyane, ariko n'ubundi nari nakerewe. Nkigera aho nakoreraga nsanga wagira ngo nta n'igaraje ryahigeze. Numvise isi inyubitse hejuru, gusa nibuka ko nari ngiye kuri banki kuzana amafaranga yo kubishyura. Wibuke ko wari wambwiye ngo nyure mu rugo mbanze noge nambare neza, gusa ibyo nabyo sinabyibutse namba, ahubwo nahise nirukira kuri banki igitaraganya. Amafaranga narayazanye ndetse naranishyuye nk'ibisanzwe. Hashize iminsi 2 rero nakiriye telefone, numva ni nyiri ya moto ati: bite tekinisiye, ko nkubuze ngo umpe moto yanjye?" Muga nabuze icyo mvuga, nterega barayinyibye, nta no kumbaza ngo byakugendekeye biti, ahubwo yahise ambwira ati: mbere yuko tujya mu manza moto yanjye ni 1,500,000, ndayashaka bitarenze saa 10. Muga naragendaga nkumva iserereranyije, gusa ndatekereza numva umumotari yazantega akanyica. Nahise nkata ntitaye ngo naniwe bingana iki, nsubira kuri banki nsanga nsigaranye 1,530,000 gusa. Nahise yose nyabikuza noherereza motara ye, nsigarana 24 imbere n'inyuma. Muga nabuze uwo natura ku gahinda kose, niko kuza naniwe ariko nkumva sinshaka kuryama. Urambwira uti ndi gusinzira mpagaze, unsaba kujya mu rugo nkaruhuka, ariko ndakwangira. Nibwo rero nicaye hepfo y'umurwayi wanjye, sinamenye uko nubamye mba ndasinziriye ngo yagacuho. Aho nkangukiye rero nta gihe kinini cyaciyemo mbona umukobwa arakangutse. Muga numvise ibyishimo binyishe, mbura aho nkwirwa. Noneho avuze ngo mama ahandi nihe? Nduhutse umutima ntawe, kuko byibuze numvaga icyo nashaka kuva kera kibaye. Muga nubwo wenda akangutse ambwira nabi, njyewe ntacyo bintwaye. Muga nkundira ngo usabe imbabazi kuko narakubeshyera rwose bikabije, ariko nanjye ntera inge rwose, umbabarire mubyeyi. Muganga ati: yo nuko byakugendekeye bambe, ababyeyi bese urabazi? Undi ati: reka da, cyokora we nubwo akangutse araduha nimero zabo tubavugishe. Muganga ati: none se buriya afite telefone? Undi ati: yewe muga no kumukora mu modoka byari ikibazo gikomeye, ubwo ibya telefone byo nari kubimenya koko. Muganga ati: dusenge bibuka byose, ereka nsange abarwayi, guma wite ku muntu wawe. Umusore asubira kureba umukobwa, gusa umukobwa yamurebaga nabi cyane. Uwo musore mu ijwi rituje ati: mukobwa rero narakuzanye mbeshya muganga ko atararirangiza. Umukobwa amuca mu ijambo ati: ceceka, sinshaka ibyo umbwira, ahubwo mbwira telefone yanjye irihe, Gatesi Jessica ndetse na Mwiza bo barihe? Umusore ati: ngaho se basi reka ngusobanurire. Ubwo mwakoraga impanuka ninjye wahageze mbere, gusa sinabashije kubatabara kuko nasanze byarangiye. Muhoza araturika ararira ati oya we mani, ibi ni ibiki koko? Nanjye ureka nkipfira n'ubundi ku isi itagira Jessica Gatesi ndetse na Mwiza itabaho kuri njyewe. Umusore ati humura wirira, buri Imana ifite impamvu yakurokoye. Ahubwo se waba hari ikintu wibuka ngo umfashe? Umukobwa ati ni iki? Umusore ati ndabyumva rwose ufite agahinda ko kubura inshuti zawe, ihangane rwose ndabyumva. None se ko maze gushirwa n'amafaranga, haba hari nimero y'umuntu wibuka iwanjye twahamagara akaza akamfasha ugakira? Bagenzi bawe sinzi uko imodoka barimo yavuyeho n'abasize. Umukobwa aca bugufi ati mama bahanze na papa nuko musaza wanjye wenda azizi icyo akora. Umusore ati nta kibazo mbwira. Ubwo umukobwa yatanze nimero za musaza we, gusa bazihamagaye zirabura, bamusigira message. Hashize isaha 2 babona James musaza w'umukobwa arahamagaye, abaza amakuru neza, ahita aza kuri ibyo bitaro. Nuko mu kuhagera abona umukobwa yakomeretse ku gice cyo ku mutwe, abaza umukanishi ati wowe kuri hano bite? Undi ati ninjye wabahamagaye kuko ninjye witaga kuri mushiki wawe. James ati nyuma yo kumwica ubwo gashinyaguro rero utangiye no guteta ngo uraduhamagara. Undi ati wa musore we sinjye wagonze mushiki wawe wimbwira nabi twubahane. James ati ibyo byose ninjye uri kubibwira, reka ejo mama na papa bahagere bo bazabaga nta kinya. Umusore ati ntabwo bamfite kuko nta cyaha nishinja. Ubwo bwarakeye mama na papa wa Muhoza bafata indege y'igitaraganya, bakigera mu gihugu bahita bihutira ku bitaro birwariyeho umwana wabo. Bakigera kwa muganga, umukanishi yitegereza ingano ya se w'umukobwa, umugabo munini w'inzobe ufite uruhara wambaye amakositimu y'umweru, yumva ubwoba buramwishe. Nuko yegera umukobwa ati buriya so ntari bumuhohotere muko? Umukobwa ati oya simbizi. Umusore ati nyamuneka undenganure. Ubwo umugabo n'umugore baba bagezeho babona umusore yasaga nkaho hari ibyo ari kubwira umukobwa. Umugabo n'umujinya mwinshi nta no kubaza, abati ku igipfunsi umukanishi yitura hasi ava amaraso mu mazuru. Umugabo ati iyi mbwa niyo yangongeye umwana, ndakwica sha, ndakwica ndakurahira iyo twinikaga. Umusore arahaguruka ariruka ajojoba amaraso, anyura kuri wa muganga aramubaza ati ubaye iki se kandi ko mbona uvirirana, reka ngusigireho umuti. Umusore ati uriya mugabo ni umugome cyane, reka mvanga hatanyica, gusa reka ngusigire nimero yanjye ujye umbwira uko umukobwa ameze. Muganga yumva agahinda karamwisha ati none se aguhoye iki? Ati simbizi yewe nanjye mbonye ankubita. Umusore ati oya ariko biriya bibaho. Muganga ati basi ihangane. Muganga yungamo ati none se ko bakwibye ibintu byose uzabaho ute koko? Undi ati muga warakoze cyane ahubwo reka ngushimire, naho ubundi njyewe Imana izantunga rwose humura. Ahita yirukanka no guha bwinshi asohoka ibitaro. Tugaruka ku babyeyi n'umukobwa. Urabona ariya mabyi y'umutindi koko? Iyo ugifata nanjye nkabanza ngahondaho ngo cyantabariye umwana, buri ikintu gisa kuriya cyatabara umuntu koko? Ariko ntabwo birangiriye aha, tugomba kumuhiga hasi hejuru. Muhoza ati papa muri abagome, reba umuvushije amaraso kandi ari we wanzanye hano, ni iki mwakamwituye kweri? Papa ati atakuzana se so wakwangije gutya iriya mbesire. Mama ati vakora agakobwa nakadabagize. Muhoza ati nta mutima mugira, yambaye hafi iminsi yose, naramukenesheje bishoboka, ariko muramuvushije amafaranga yabahumye amaso, muri abagome. Araturika ararira. Nuko nyina aramwitegereza atari kugwaretse gutera iseseme, uravuga utwo dufaranga twinshi n'ikize twiriya mbwa yakoresheje, wabuze amatike twakoresheje tuza kukureba ndetse no twakoresheje tukurera, uza amatike twakoresheje tuza kukureba, uzo twakoresheje tukurera se ahubwo amafaranga injiji gusa, ejo turagucya urwarire mu rugo. Papa atekereza ku magambo umukobwa wabwiye yitonze, nawe yumva arigaye. Nuko yigira inama yo kwegera muganga akamubaza amakuru arambuye. Ubwo amusanga mu cyumba arimo avuriramo abarwayi, aramuhamagara ati dogiti mwankundira tukavugana niba ntabagoye. Muganga nubwo yari yarakaye cyane ati nta kibazo. Ubwo bajya ahiherereye, umugabo ati ni njyewe se buriya mukobwa wakoze impanuka? Undi ati nabimenye. Umugabo ati none se uriya musore wari kumwe n'umukobwa wanjye ni muntu ki? Abona muganga agenda karamwishe bigaragarira buri wese. Aramusubiza ati abakire nta mutima mugira, iyo muza kumenya imvune uriya musore yagize ntabwo mwakabaye mumuvishije amaraso angana kuriya. Ati uriya musore ureba wananutse kuriya yageze ahafite ibiro hafi ya 90, yataye umutwe kubera umukobwa wanyu, yari umusore bigaragarira buri wese. Amajoro abiri ashize nibwo yatangiye kugira ikintu arya gifatika. Umugabo yumva aguye mu kantu atari ko se muga, ubwo kwita ku mukobwa wanjye gutyo ni iki kibyihishe inyuma? Birashoboka ko rero umutima we waba umucira urubanza ko ari we waba agonze umukobwa wanjye. Muganga ati nanjye nari namurakariye ntaramenya uwo ari we, kuko yari yarambeshye ikintu gikomeye. Umugabo ati yari yarakubeshye iki n'amatsiko menshi. Muganga ati uriya musore yageze aha ngaha yambaye igisarubeti cyabaye amaraso ahantu hose, aza arira cyane asakuza ati ndabinginze mumvurire umugore kuko niwe mfite imbere n'inyuma. Twese impuhwe zaratwishe. Ndamubaza nti umugore wawe agira ubwishingizi? Abura icyo ansubiza kubera ko ntabwo yari amuzi. Aratubwira ati mumvurire umugore mubyeyi, munyishyuze umushaka yose. Nahise ngira vana bwangu kuko nabonaga yahahamutse. Mvura umukobwa vuba vuba ariko nkorera ku gitutu cy'uriya musore. Umukobwa yamaze icyumweru cyose ari muri koma, kandi urabona ko ibi ari ibitaro byigenga, ntabwo ari ibya leta. Uwo musore yakoze byose bishoboka nk'ukorera umugore we koko, uretse ko nta n'umugabo ndakira muri ibi bitaro ukunda umugore we nk'uko uriya mugabo yitwaye. Hashize iminsi 3 umukobwa wanjye ageze aha. Uriya musore twamuhaye fagitire ngo yishyure, ariko twese dufite ubwoba ko ayo mafaranga bitewe n'ukuntu yari menshi ashobora kutayabona. Gusa dutungurwa no kumva atubaza ati arakira se ahubwo muga? Twese tuti humura rwose arakira. Tubona n'ibyishimo byinshi, arahagurutse nk'umuntu ugarutsemo agatege, ati reka ndiruke njye kuyazana. Ndamubwira nti dore urasa nabi, ufite impumuro mbi, unyure mu rugo ubanze woge. Akigera hanze y'ibitaro rero agarura ubwenge, yibuka ko ibikoresho byose ndetse n'aya moto y'abandi yabisize ku nzu ubwo yari atabaye. Nako reka ndekere ahanga, reka ndekere. Yihanagura amarira ku maso. Umugabo ati ndakwinginze komeza umbwire, iyo moto y'abandi se byagenze bite? Yarayibonye. Muganga ati kigarura kenge yahise yiruka cyane, ariko n'ubundi ntacyo yaramiye kuko yasanze byose barabimwibye. Buriya wamubonye nta kintu asigaranye imbere n'inyuma, yabyutse ataka inzara nyinshi cyane, nta mbaraga asigaranye mu mubiri we. Muganga yihanagura amarira ku maso. Nanamubwiye ko ndibuze kumuha ku buryo bari buze kugemurira abandi barwayi. Cyane inzara ingana kuriya ko yaragenda ava n'amaraso. Asubyamo ati impamvu yamuteye kuba kuriya rero, aramwihanangiriza ati moto yanjye ni 1,500,000. Amuha konte ngo ayashyireho bitarenze saa 10. Cyokora mama yari yaragerageje kwizigama, ubwo yaragiye asanga asigaranye 1,300,000 imbere n'inyuma. Yishyura motari udusige twose akajya tuguramo imbuto z'umukobwa wanyu. Ariko ndebye ukuntu anyuze aha ngaha avirirana amaraso kubera ibipfunsi mu mukubise, mbona ko nta mutima w'abakire, namwe Imana izabahane. Umugabo yumva aguye mu kantu. Nahubutse rwose nagize kutamenya, nanjye ndigaya pe. Ngusabye imbabazi, nawe numubona uzamunsabira imbabazi, kandi nibikunda umbabarire uduhuze. Muganga ati nibyo wanshakiraga nisubirire mu kazi. Ayaya muga, ngaho usubira mu kazi, ariko niba ntakugoye waza tukagenda ukareba niba umukobwa wacu ameze neza ku buryo twamutahana. Muganga ati nta kibazo tugende ndebe. Ubwo baragiye bageze ku murwayi, gusa mama w'umurwayi atungurwa no kubona umugabo wagarutse ababaye cyane. Muganga abaza umukobwa ati urumva umeze ute muko? Gusa murebana uburakari. Umukobwa yari aryamye agaramye, amarira amushoka ku matama ati meze nabi cyane muga, ndaguma aha ngaha. Muganga arahindukira areba ababyeyi b'umukobwa ati bitewe n'uko uyu mukobwa yakoze impanuka, niba atariyumvamo akabaraga mvuye mumuretse azataha yagaruye agatege. Bati ngaho ubwo nta kundi nyine ni ugutegereza. Hashize umunsi umwe umukobwa atumaho muganga ngo agire icyo amubwira. Muganga ahageze umukobwa asaba abandi gusohoka ngo avugane na muganga bonyine. Bose barasohoka. Umukobwa aratangira mu ijwi ridasohoka neza ati muga ndamukumbuye bitarimo uburyarya, mbabara niba ufite nimero ze umuhamagarire tuvugane. Atangira kushinga amarira mu maso. Muganga ati muhamagare mu muhuhure, habuze gato ngo mumwice none ngo muguhamagarire. Umukobwa ati muga mfite imbaraga nke cyane, sinari gushobora kubyuka ngo nitambike papa, yari yarakaye cyane, mbabarira basi umuhamagarire kuko ndumva ntatuje. Ubwo baragiye bageze ku murwayi, gusa mama w'umurwayi atungurwa no kubona umugabo wagarutse ameze nk'ufite agahinda kenshi. Muganga abaza umukobwa ati urumva umeze ute muko? Gusa murebana uburakari. Umukobwa araryamye agaramye, amarira ashoka ku matama ye ati meze nabi cyane muga, ndaguma aha ngaha. Bitewe n'uko uyu mukobwa yakoze impanuka rero, niba atariyumvamo akabaraga mwe mumuretse azataha yagaruye agatege. Bati ngaho ubwo nta kundi nyine ni ugutegereza. Hashize umunsi umwe umukobwa atumaho muganga ngo agire icyo amubwira. Muganga ahageze umukobwa asaba abandi gusohoka ngo avugane na muganga bonyine. Bose barasohoka. Umukobwa aratangira ati muga ndamukumbuye bitarimo uburyarya, mbabarira niba ufite nimero z'umuhamagarire tuvugane. Atangira kujenga amarira mu maso. Muganga ati muhamagare mu muhuhure, habuze gato ngo mumwice none ngo muguhamagarire. Umukobwa ati muga mfite imbaraga nke cyane, sinari gushobora kubyuka ngo nitambike papa, yari yarakaye cyane, mbabarira basi umuhamagare ndumva ntatuje adahari, nari maze kumumenyera, ubu se basi ameze ate? None se muga kureba bose nabasohoye, wambabariye ukamuhamagarira tukavugana, basi ngirira impuhwe muga. Muganga impuhwe ziramwica atoke iminota 3. Undi ati urakoze cyane, urakoze pe. Muganga ashyira telefone ku gutwi k'umukobwa iri kuvibura, nuko umusore arayifata ariko atazi ko ari kwa muganga. Batangiye kuvugana, muganga abwira umukobwa ati rero Norine njyewe waba nsohotse. Umukobwa atungurwa no kumva muganga amwita Honorine ati muga ni njyewe uhamagara? Muganga ati: "Harya ntabwo ariko witwa?" Umukobwa ati: "Nitwa Muhoza Kibasumba Claire." Muganga yibuka ko umusore yabeshye amazina ati: "Sorry rwose, ntabwo nari nabyibutse." Uwo musore kuri telefone ati: "Allo, ninde?" Umukobwa ati: "Umeze ute, umukanishi?" Undi ati: "Ndaho, ndakomeye, ariko ntabwo nabamenye." Umukobwa ati: "Ni umurwayi wawe." Undi ati: "Ayiwe, ubwo ntugira ngo usa mpige wa mukobwa we?" Undi ati: "Nabasohoye bose, humura ntabwo banyumva." Umusore ati: "Ahwi, umeze ute se muko?" Umukobwa ati: "Meze nabi cyane." Umusore ati: "Byagenze bite se kandi ko nasize uri koroherwa? Kubizi se ubu ntemerewe no kugera aho ngaho ngo nkurebe? Ubu navunitse izuru, ntibagiye kuzanca igihanga. Njye singira gikurikirana ngo bazabaza amakuru yanjye." Yumva umukobwa ari kurira, yumva arikanze ati: "Onuri, wirira, ndakwinginze." Umukobwa ahita aceceka vuba na bwangu, ahubwo yongera gutungurwa no kumva n'umuhungu amuhamagaye Honorine, ati: "Honorine." Umusore ati: "Ayiwe, nakumva nibagiye kukubaza izina ryawe." Umukobwa ati: "Ibyo tubireke, none se waretse nkagusaba ikintu kimwe?" Umusore ati: "Nguteze yombi, ariko ntungure." Umukobwa ati: "Kurya byananiye, ndumva ngukumbuye, ariko umbabarire, umbabarire cyane rwose. Ejo wazaje ukansura hano ku bitaro. Ntabwo nzemera gutaha nutagaruka ngo nkubone. Nanze gutaha kugira ngo nkunde nkubone, kuko ndabizi nta kintu nshobora kutazongera kukubona. Nutaza ntabwo nzataha." Ni mu nkundira igice cya kabiri cy'inkuru yacu tugisoreza ahangaha, maze ibitekerezo byanyu mubishyire muri comment. Turacyari kubategurira icya gatatu. Like ntimwibagirwe, abakanze subscribe muri intwari cyane, namwe mutarayikanda tubashishikarije kongera kureba aho hantu mukayikanda, maze mugafungura inzogera, tukajya tubana 5 kuri 5. Ubufasha bwanyu ni ingenzi.